Ndamubaza. Ibyo ni ibintu ugomba kwicungira. Wabinyumviye neza neza neza. Sante nisanga ibintu uri kumbwira ari ukuri. Ni ukuri nzanagura. Uzampa. Wa guha. Uzagira ute? Nzagura. Ugura iki? Akantu. Akantu nagomba bakene. Ese ashaka ko nzaguha iki? Ariko nawe wari oya si ukwiyamamaza arakubwira ibintu bizakugira akamaro. Reka Sante wiyo ureba njye nawe ko kubona cyambere ntabwo ngana nawe uri umwana. Reka ibyo ngibyo ntabwo byashoboka. Ndi umwana. Njyewe nzaguha amafaranga. Umwana ubasha kumviriza nkumva abo bantu bafite umupango wo kugira ngo bagambanire umuntu apfe. Habaje kukurabura ndi umwana. Nzaguha amafaranga. Hayo ushaka ntabwo yandusha. None ibintu ushaka birakomeye. Ndabona bitava. Itsimba rero nzayibona biri ku muhanda byagenda bambaye ubusa barangije gahunda. Oya sha Sante ahubwo mfasha. Oya ntabyo gufasha. Shaka ukuntu bimfasha maye bigira ne. Agufasha iki? Noneho turebe ukuntu none se mugabo ndamwirukana. Ntabwo umwirukana. Ngiye birabindira nzubwenge. Buri niyo mpamvu mubwiye ngo ubanze umutuma akantu ukira ku mutu inahani ifite firigo. Niyo mpamvu natse ibintu bikonje. Bagiye kugenda nafunze. Nafunze ibintu bikonje na. Iyo ngiyo ku muhanda iyo ngiyo. Bino bindira bigana wize se. Bakoreka mubwiye ubone yuko umunsi wa mbere. Nahise mvuga ati bege. Ubu nahise mva mu byanjye. Ubu buri icyo cyose bansaba. Ngiye bendera nagikora. Rahira. Cyose. Uzi ukuntu uri mwiza. None mbona turutonde. Uri umusaza ntabwo yabishobora. Ngiye kukwitaho, muteteshe, mufate neza, buri kimwe cyose nyine ujye utambuka ati undashaka kugira madamu bendera. Wa kabiri. Oya ngo wa kabiri uri mbere uvuze ngo genda. Uzabanza ubone ikimenyetso n'uza kumwirukana neza. Ko ni kukugira inama ntabwo wumva. Ni ukuvuga ngo barabigambiriye tayari. No umukecuru undi mukecuru mugenzi umukecuru ufite icyo ugendera ku nkoni wunamye wambara ibintu bya rumbiya n'ikintu kimeze nk'igishapuri. Yego ni uwo nguwo. Niwe yogobokwe. Atura mwana urabona ko uri mugabo we ntanzagira. Yarakwinjiye. Asuruva azaguma yinjire se. Arashaka kugira ngo yegukane inzu yanjye. Imipango ni ikuteye ndakurabuye urumva nawe gahunda yo kuzampemba ubipanga nyine gahunda amafaranga nashaka. Nzaguhemba ariko nzaguhemba Santiya nzaguhemba. Si ibihembo ushaka? Gahunda urayumva ntabwo nta mafaranga nkeneye rwose. Hano inzoga zawe nshaka. Kuko nta sosi y'imbeba burya nyine. Ndumiwe gusa. Urabyumva tugwa. Ni sawa Kanyombya. Hano se. Nzi batabyumvije tazabivugiramo. Kanyombya. Nawe mabuja. Wari uri he? Ntabwo se kuri kungira gutyo ni uyu nguyu ni ibiki? Kubera ukuntu ubwiza n'uburanga ufite none ngubonye uri kugenda ucikacikanya mu mana bati yewe ariko nyine umve ngo ngiye bendera vuga ati nyemera bati ngiye bendera byose ndabigukorera ariko byo biragaragara urasa nk'amafaranga ubu amafaranga pe ahubwo ubu nuko mba ndi mu kazi nkaba nkakwisemo ariko nakamubwira ngo ikintu cyagenza ubu wanjye mwigarurire nyine mugire mwiza noneho ujye utambuka ikibuno kibi kibuno itama ribitama uhita muva ati dore ngo madamu bendera ujye muri rya duka ryanjye nyine ugiye aho ubugira buke uyabare ngiye nzakwitaho ariko kugenda nawe ari abasaza badafite ikintu bakumarira uruhara rujyamo ngiye nshaka kwitaho umva muteteshe mutoneshe muheke nyine mwiteho neza ubundi ugenda bose ujye ubandi bajye bakureba mbese bambone ko ndigukandagira amafaranga buri kuri mu mafaranga yenda muto ariko usaba abagabo uzabakunda ko izi nshuti uzazikwizayo ko ndawe umureba ugatangira kuvuga amagambo aterekeranye ufite ikihe kibazo aterekeranye ntabwo nike none se muravuga ngo batetse isosi y'imbeba njye nteka imbeba nakubwiye ibyo bintu uri kuvuga urumva bihuriye n'ibyo twavugaga ayo magambo numvise ngo hano hari isosi y'imbeba ntabwo twigeze turya imbeba oya reka mbanze nkubaze ugize nabi wa mugabo reka nkubaze uri umushyitsi murozi oya uri umugome mvuze ibyawe ibyanjye njye nteka imbeba hano oya njye nteka imbeba niba murya imbeba rero iwawe kwisaza uri imbeba wawe uja umva kuwa gatandatu hari imvura yaguye nta mvura yigeze igwa gusa imbeba zaje hano wabisanze ute mu ya gahunda nasanze ku buriri bwanjye hatotatose sinzi ibintu uburiri bwanjye washyizeho ibiki ngo ni imbeba yazanye nangwa ni ibirozi by'iwawe iwawe ngeze ndaroga ubwiye ukigera iwanjye. Ubaye uwanjye nyine nawe urabyumva ukajya musigamo hariya mwaza nkajya muhora ariko nabyo bindi biza bigukorakora ngewe ngerindira ngewe nzagutonesha icyo ushaka cyose mbese izina rizaba ari ryo muntu Mutoni unotesha ariko urasa neza we ni kwa kundi ni kwa cyagiye ngira ngo cyanyegera humura bariya baravuga ndakubwiza uko uzuri n'abanteza bose nakubwiye ngo namutumye ibikonje kuko nafunze nyini wanjye kandi nta hantu wakora ibikonje gera hino byose uzabikora byose nase koko umugore wamwirukana ngo ajye muri ririya duka kuko wowe nyemerera ngebendera se mutuze heza ufite n'imodoka se ntabwo nyirari iparitse hariya imodoka irahari inzu irahari ariko ikiruta byose n'amafaranga birahari ariko niko mukobwa enda hano niko reka nkubaze urajya he urava he hari utuntu bari bambwiye ngo njyane nitwo nari njyanye nari ngarutse ariko reka nkubwire nubwa si ubwa mbere si n'ubwa kabiri ubikoze urumva bikise kubera iki ubona abashyitsi baje ugatangira kwipitapitisha nibwo uba ubonye akazi ugiye gukora mu gikoni ibyo hanze byarangiye byose nabirangiye ubu byose nasaga byarangiye okay komeza funga se none se ngende imbeba asema databuja imbeba umucunge ariko wo ndeba atangiye gutuma batama ukarya imbeba oya wi databuja imbeba bari kubwira hani zanzanye gushara wanjye kuwa gatandatu babuja ibi ni bibi oya igendere inyamaswa igutwara umwana igendere sigare mpangana n'uyu nabo ntaho nahurira nawe bitwara umwana ntaho nahurira nawe ntambe bitwara umwana hano ntaho nahurira nawe nta nubwo yari yabyara uyu ndabivuze igendere urakoze urya uri menge umenye urakoze umenye neza iby'uyu urakoze nzagukubita isafuriya mu mutwe oya ndakubwiye imbeba oya mbega barozi urya imbeba duteka imbeba si oya reka kuvuga amagambo niba mu y'Imana oya gabanya amagambo wumva icyo ngushaka isoko ryo mu Rwanda bagurisha imbeba niko kwa gatandatu hano haje nde ni uyu nguyu waje uyu umugore yabasanganye musoka mu cyumba cyanjye nuwa hehe umugore ehe umugore wanjye mbwira ufite umugore wanjye oya akagore karekare ngo kudusatsi dukeya ariko ngo keza musoka mu cyumba cyanjye nakahe ni umugore waje avuga ko databuja yamwambuye hanyuma umujyana mu cyumba cyanjye kugira ngo kanyo wamujyana mu cyumba cyanjye oya oya mabuja urambeshe kanyambirananiye oya noneho ndi wamujyanye mu cyumba cyanjye oya mabuja oya ntambe barya ntambe ba muri uru rugo nta n'umugore muzajya murya amadeni muvanye hehe databuja uwo uranjyanira abagore mu cyumba wowe yambwiye ko banaryamanye n'uwo mugore ahangaha se usigaye nawe uri boss ku buryo usigaye winjiza abagore mu cyumba se bahakoze mu cyumba cyanjye ntabwo Santiago yagusanzemo hano aha niwe none we Santiago ajya mu cyumba cyawe unyumvire kurarema agobotora ibintu agenda abijyana hirya ariko wasabye imbabazi databuja yaza nsinkurege Santiago azi mu cyumba cyawe ubizi ute yaje hano asanga muri gusohoka ngo n'umugore ngo mufatane gutya ibitenge byatoze byari byatohejwe ni wa wundi uryamana n'umugabo wawe kandi akaba ari we ufite n'ideni rye yaje kumwishyuza ngo yanyoye kanyanga aka kagabo kamaze kunanira nyamara kanyo genda kwirukana ngo ndakagabo umaze kunanira utangiye kunyita akagabo utangiye kunkunda uramenye utazankoraho ntabwo ndyamana nawe mu gikoni genda uramenye sunika buhoro sunika buhoro mube mushara nimumembe ngende mwindata kwambara neza muyame nanjye nangahe sagize ngo nangahe muyame ko naguhembye urimo ibyumweru bibiri ugira ngo nangahe nzakurega wende genda tu mico mibi gusa ngewe uriya mugabo naza niwe wazanye uriya mukozi hano turamwirukana amaze no kunanira niyo yayo. Mujya gucuruza amagambo bagacuma amagambo abakozi inyemerera twazahuriye ubundi ahandi hantu atari aho. Oya sinahangana kugira ngo mubwire umvugire nanze ndashaka guhamagara ku mitoma gusohokana no kujyana ahantu heza utembera neza ukaryoherwa urumva hamureba nyine nawe ukatuvuga ati ahantu nkanjye umukobwa mwiza niyo wakwiriye. Rero nyemerera pe. Nkagutonesha nkagutetesha. Ngo reka reka urabona abana wakoze nta wabyize umwe twamutumye kugura inzoga untaraza undi araje. Urabyemeye se? Tuzagenda nta kibazo. Se ufite nimero yanjye ntabwo urayiguhaye? Nimero ndayifite nyine. Genda rero batabona nanaguherekeje bakabona hari ikindi kibazo sibyo? Wowe genda abareba tujye dukora ibyo dukora mu Bye. Ngo genda. Umva ndaza kuguhamagara. Mpamagare. Sawa. Ndaguhamagara. Bye. Ndagukunda. Nanjye n'ejo nzagukunda. Bana we aba bakozi mana yanjye baravuga. Ariko ntacyo ubu se hari ifoto bafashe. Kangende. Umva nzayabaza mpaka umusaza azavuga vuge muto ifaranga dore ujye rikiri guta. Imana irankunda koko. Tena ngo yarayohereje amafaranga araje. Ukwezi gutangiye neza. Sheri. Amafaranga. Ibintu bije bizorana kabisa. Umva. Ubu noneho ibintu ni telefone. Sheri. Karame. Umva ngwino hano nkubwire. Ndeba wishimye cyane se byagenze. Mbega inkuru nziza. Uzi ibyishimo ngize? Hari umuntu twari twarumvikanye yuko nzagura ikibanza. None ambwiye yuko amafaranga yanjye bayemeye nyine ikibanza ubu ndakibonye. Reka da. Kandi ahantu mu mujyi. Cyakindi cyo kwirebera. Kwirebera. Urumva nyine ko ndyoshye. Ikibanza cyo kwirebera. Amafaranga ngo amafaranga nayo ngo urayabonye. Nyine ni amafaranga yanjye bajya baverisa nyine buri kwezi abakozi banjye. Bayo bayashyizeho nyine ubu niyo mpamvu ubona ndi mu byishimo. Ahubwo reka numva urangurira akantu. Numva akantu zeto. Yego yego sheriri. Kanyombya rero. Gato. Kanyo. Kanyombya. Kanyo. Mabya. Kanyombya. Kanyo. Nawe se. Yesi salamu. Muraho. Bize biteze. Amakuru yanyu. Ni salamu. Nagenda se. Ndakubonye kabisa. Imana ngize pe. Wanshakaga se? Nagushakaga cyane. Ya nama wangiriye nta kintu cyari cyagenda. Kanyombya. Mwarimo aritabate. Kanyombya. Hasa ari he? Kanyombya. Ye. Va hano. Se wabaye. Igihe umuntu aba yaguhamagariye ntabwo wumva. Jya witaba neza bite bya. Mwifashe neza. Tutabyifata se. Kajye kakuri. Ubundi bite byawe? Uri gusoma ngo ngiye kurumana ntabwo uri kubasoma basoma gutya ngo.